Dutangiye tubaramutsa, nshuti bavandimwe. Twizere ko mumeze neza aho muherereye mwe, aho muherereye hose. Natwe tumeze neza cyane. Ndangwa ko murabibona ko turi ahantu ku kibuga, dusa nk'abaje gushigikira umupira. Hari urubyiruko rwinshi ndetse n'ababyeyi, hakoraniye abantu benshi cyane. Murabibona ko ari ku kibuga. Ahangaha murabona ko turi kumwe n'umusore, umusore wambaye igihugu, umusore wambaye idarapo ry'igihugu. Tugiye gutangira twibwira, tubwire amazina yiwe, kandi wivuge nk'umunyamurenge, wivuge nk'umusore w'umunyamurenge, apana abanyamushasha. Aya ntidukeneye abantu amambo yo mu mushasha. Ngaho reka dutangire utwibwira. Witwa gute? Uvuge amazina nyine, uvuge n'umuraro, uvuge n'aho uturutse. Nitwa Mukire, ndi umunyabyinshi w'umukabu, nturutse muri Missouri, Kansas City. Okay, ntabwo ko murumva, ugerageze kongera ijwi, uri umuntu w'umujene. Ntabwo ko urabona ko ahangaha hari umuyaga. Uravuze ngo witwa Mukire, uturutse Missouri? Yego. Okay, uri ahangaha kubw'izihe mpamvu rero? Naje gushyigikira amadubu. Waje gushyigikira amadubu, kandi ko ndabona uri n'idubu kabisa. None waje mu gikorwa cyo gufana umupira. Mbere na mbere, kwanza ko urafana bande, ko tuba tubona amakipe abiri ahakina? Banza utubwire ga iyo waje gushigikira. Naje gushyigikira amadubu ya Des Moines. Oh, urakoze cyane, urakoze cyane. None ko mpambona basa nk'abaturushishije, kurabona gute? Kurabona ko udasubirayo wakayuye? Oya ye. Igice cya kabiri turaza gutsinda, dufite abakinnyi beza kandi biraza kugenda neza. Urakoze cyane kuturemesha, kura twongeramo agatege. None se kurabona ko hano nyine ntabwo watangiye umukino? Kurabona umukino ugeze he? Kurabona umukino umeze gute? Umukino uracyari kwa kundi, possession niyo isa nk'itameze neza ku ruhande rwacu, ariko biraza kumera neza. Rero ko murumva ko abasore bayo babamereye nabi, babarushije possession, ko ndabona ko tuza gukubitwa nka leta y'ikinyoma, ndabona ko tuza gukubitwa cyane. None se ko waje wambaye idarapo rya Kongo, idarapo rya Kongo risobanura iki? Idarapo rya Kongo risobanura, uruhande rwaje risobanura amahoro. Ntabwo ndakagara. Nturakagara. Ahangaha icyo nakundiye ahangaha haje nyine abantu bose b'amadubu, ndetse ni n'igikorwa c'amadubu. Ahangaha nta kagara kaje ahangaha. Okay, none tugarukanye n'abandi basore, reka manze baramutse. Yambu cane, yambuwa. Okay, muri ahangaha rero ko turabona bamwe bakenyeye amadarapo ya Kongo? Ku bintu byaba bigenda. Idubu. Idubu. Ahangaha twahuye n'amadubu, amadubu abiri. Ko murabibona ko ahangaha twaje ku kibuga, turi ku kibuga, birasa nkaho twaje gufana umupira. Bimeze gute? Kurabona gute? Hano gusa nuko hakonje, ariko ibintu ni ukumarana baramarana, ariko ni twenyine kuri twenyine. Ni amadubu yagwana hano. Amadubu yahuye. Okay, nizere ko ahangaha nta kagara kahageze. Oya. Tigipasa. Twomugira gute? Oya, ahangaha nta kagara koseruka ahangaha. Okay, none ahangaha ko hahuye ama ekipe abiri, kandi mpambona nyine musa nk'abaje gufana, mushigikiye abahe? Ah, twebwe twashigikiye hano iwacu kuko niho dutuye, ni home hano Des Moines, niho twashigikiye. Niho twashigikiye hano. Urumva mwaje gufana abasore bayo. Kabisa, home Des Moines. None se ko mpambona babarushije possession? Nta possession, niho uri kubibona. Oya, possession ubusanzwe practice twe twakinye, no tubona twakinye no munsi, ariko nyine abacu bakinye nabo baraza kugendeza ibintu neza, barabikora neza. Mufite icyizere ko baza gutsinda se? Cyane, kirahari. N'umupira mpambona baba batera hano? Oya, umupira iwo, uyu mupira ni ikizenguruka, kuko uriya uzunguruka gutya mu mwanya wabona arakinjije, wabona kandi bakaturaza, ariko byose ni amadubu yagwana. Ni amadubu yagwana. Abatsinda aribo bose turabafana. Oya. Wibuke gahunda, twe tuzi gahunda yacu, ntibakubitemo. Gahunda iyo tuva hano tuja kumukunga. Urumva murava ahangaha muja mu materaniro? Turava hano tuja gusenga mu materaniro. Oh, ku mugoroba hari amateraniro. Ameze neza, asukuye. Okay, none se. Muhindukire hariya tubanze tugire abanyakagari uku nguku bo tureba bakaza bavuga ati dusigaye tugira isoni. Tera karirimba ahubwo. Mufite Jengwa na nani vijana, Kongo itajengwa na sisi wenyewe, na sisi wenyewe. Iye, na sisi wenyewe. Kongo itajengwa na nani vijana, Kongo itajengwa na sisi wenyewe, na sisi wenyewe. Iye, na sisi wenyewe. Ntayuzi, uri umunyakagari. Wavukiye muri Amerika. Aya. Wavukiye Aya ni akantu k'abanga. Ni umunyakagara. Okay, none se reka mbabwire, ahangaha murabona ko hahuriye urubyiruko rwinshi rw'abanyamurenge ndetse n'abantu nyine bakuze, kandi ahahuriye abantu bangana gutya b'abanyamurenge, urumva nyine haba hakwiriye nta gupfa gutandukana uko amaduba aba yahuye. None se wowe ko waje ukenyeye idarapo ry'igihugu? Idarapo ry'igihugu, ko turashaka amahoro no kwibuka intwari yacu yagiye, nizo turi hano, niho twazanye n'amadarapo. Oh. Rero n'amadarapo urumva byose ni ukubiheza agaciro. Oh, urumva mwazanye idarapo nyine mu rwego rwo gushaka amahoro. Cyane, cyo kirahari. Okay, urumva ahahuriye urubyiruko rungana gutya cyangwa se abanyamurenge bangana gutya, mukwiriye gutandukana mwasengeye igihugu. Cyane, niho twazanye idarapo ndetse n'indirimbo y'uko tubona iririmba Debout Congolais, unis par le sang, unis par le sang pour l'indépendance. Aho naho. Murakoze cyane, murakoze cyane kabisa, turishimye kubabona. Sawa sawa, turaza gusubira ku gitaramo. Cyane, igitaramo Kaminuza Viare, mudukurikirane, turabasabye. Sawa sawa, murakoze cyane. Aha hano imbere yacu dufite abashyitsi, tugiye kureba ukuntu batwibwira hano. Reka turebe abakobwa babiri bari aha ni abashyitsi. Dutangire n'uyu, yatwibwira aho avuye n'amazina yiwe n'umurara, kwa kundi kw'ibinyamurenge tuvuga. Yeah, wobishyiramo. Murakoze, nitwa Aline, mvuye muri Tennessee. Naje gushyigikira amadubu bene data bari hano. Murakoze. Sawa sawa, urakoze cyane. Reka tumwe mugenzi wiwe nawe n'igiswahili ukivuga nta kibazo. Nitwa Belize, ndi umunyakarama, mvuye Missouri. Iye, wumvise ko ari aba bose bashyigikiye amadubu. None se muri aya madubu mwashyigikiye ni abahe mwamubona batwaye ababo nk'umukino mwe mubireba? Of course, Ohio. Ohio. Yeah, dushigikiye Ohio. Niyo mwamubona yatwaye umukino neza. None se mwebwe ahangaha abatahana intsinzi murishima birenze urugero cyangwa se muraguma hagati? Turaguma hagati, turishima birenze urugero kuko bose nubwo ari amadubu, ariko nyine abagize abashyizemo effort, bashyizemo imbaraga, niyo tugomba kwishimira cyane. Sawa sawa, murakoze cyane. Ibintu mubonye aba ni amadubu yose, urumva aba bose ni amadubu ari aha. Namwe murashyigikiye amadubu, nta tugara turi hano mwamubona mwebwe? Yagaragara hano se wapi? Nta mwamubona ahagaragara, ahubwo n'igitsinda dore baragihushije. Murakoze cyane. Okay, ndango ko murabibona ko igice cya kabiri gitangiye. Ahangaha turi kumwe n'undi mujene, umujene wambaye amadarapo. Aha ni amadarapo gusa ndango. Reka atangire nawe atwibwira, atubwire amazina yiwe, atubwire n'aho atuye. Witwa gute? Iyo banita Donata, ntuye Indianapolis. Okay, Jonathan, Jonathan, turishimye guhura nawe. Natwe turishimye guhura namwe. Jonathan, ngo wambaye idarapo, wambaye n'ikirato ciza. Abantu bari ahangaha, abasore bari ahangaha ni abanyagwenya cyane. None ahangaha twaje gufana kabumbu, twaje gushigikira impano z'umupira ziri ahangaha. Wowe muri aya matimu abiri yahuye kurafana iyihe? Yanje ko ndafana amadubu. Ah, kurafana amadubu. Urumva ahangaha ni amadubu gusa, ni amadubu yahahuriye. Waje Indiana se uje gufana kabumbu cyangwa hari ikindi gikorwa cakuzanye? Ya, igikorwa cyatuzanye ni ukwibuka intwari, arimo gukina kabumbu, hanyuma turaza kuja mu materaniro. Okay, urakoze cyane. Urumva rero baje mu gikorwa cyo kwibuka intwari no gufana kabumbu. Rero ako kabumbu niko kahujije amadubu nyine n'abandi baje muri ico gikorwa cyo kwibuka intwari. Ku mugoroba rero naho hari igiterane, hari amateraniro ameze neza cyane. Uri umuyumbi? Ya, turabayumva. Uri umuyumbi? Zamura ijwi, kuba witinya ni kaho uri umuzayifu. Toya, ntabwo ndi umuzayifu, ntabwo ndi umuzayifu. Uri umuyumbi? Ya. Aya abantu ba Indiana bazatubwira amakuru. Uri umuyumbe cyangwa uri umuririmbyi cyangwa uri umuvuga? Ngaha tubwira, udusobanurire neza. Ndi umukozi w'Imana, byose ni. Uri umukozi w'Imana. Aha ngaha rero twahuye n'umukozi w'Imana waje gufana kabumbu. Urumva yavuye Indiana. Turabashimiye cyane kabisa kuba mwaje gufana ndetse no kwibuka intwari yacu. Natwe turabashimiye cyane. Sawa sawa. Ese wambwiye ko wafana, kurafana? Ndafana idubu. Oh, kurafana amadubu. Natwe ni uko nguko, gusa nyine ko turabona ko abasore ba Iowa bari kugenda bagira agatege kake, ariko reka twizere ko iyi mi-temps ya kabiri baza kugira imbaraga ndetse bakanagera no ku ntsinzi. Nta kibazo, reka turinde turebe ibiri buvemo. Cyane kabisa, turabashimiye kabisa. Abasore mwavuye Indiana mwagize neza kabisa. Twabonye ko muri abadubu mutari utugara. Indiana ni kama mutagira utugara. Nta tugara tubaye. Aya, aho ngaho ni sawa, aho ngaho ni sawa. Turabashimiye cyane.